Receive
turagushima kutubaza izina rya Yesu. Reka dutuze mu majwi yacu hanyuma asigaranye kuzamura ijwi atwiriza mu mwanya wo kuramya no guhimbaza Imana wacu. Data mu izina rya Yesu turacyagushima kandi turacyaguhimbaza. Uwiteka nyir'ingabo umukozi mwiza, ntabwo twarambirwa, ntabwo twacika intege imbere yawe. Niyo mpamvu abakobwa b'abahungu bagiye kuzamura ibiganza byabo Mana. Turavuga ineza yawe, turavuga imbaraga zawe, turavuga urukundo rwawe Uwiteka nyir'ingabo. Data mu izina turacyagushima n'ukuri. Turacyari imbere yawe Mana, tuvuga imirimo wadukoreye Uwiteka nyir'ingabo. Ndakwinjiza Uwiteka umukozi mwiza. Tugiye mu mwanya wo kuramya no kuguhimbaza. Reka wakire ibitambo byacu Uwiteka mukunzi. Reka bikubere umuhamuro neza. Reka uyu munsi utwishimire. Reka uyu munsi Uwiteka nyir'ingabo umukire mu mitima yacu. Ari we Data we. Reka umukwabura umukire muri we. Reka umusaza umukire muri we. Umubyeyi umukire muri we. Yesu we Data mwiza. Ibintu mbanza umutima wawe utegereje. Tugiye kuvuga cyane rero. Reka izina ryawe rishyirwe hejuru. Uwiteka nyir'ingabo. Tukikuramya nawe ari twe mwami. Ahubwo izina ryawe riganze. Ahubwo izina ryawe rishyirwe hejuru. Kuko Imana ishobora byose. Uri mwiza kandi waravuze kubera mwiza bagutegereje bose. Niyo mpamvu natwe tugigutegereje mu nzu yawe. Niyo mpamvu natwe tudatongera kuvuga ineza yawe. Ugize neza Uwiteka nyir'ingabo. Binubane natwe rero. Uwiteka utugirire neza. Kandi ubuntu bwawe Uwiteka bugere kuri buri wese Uwiteka uri aho mu nzu yawe. Uri mwiza Mana turagushimye. Twubahira abakoresha bwawe. Mu izina ryawe turakoze. Amen. Bwana asifiwe. Tugiye gusenga amasegonda makeya. Yesu we, Data we, Data we, Data we. Turacya- Bwana Yesu asifiwe. Ichanisi ikamumenya ikizera izina rye masumucyo ugatwara isi. Ichanisi ikamumenya ikizera izina rye masumucyo ugatwara isi. Tugiye gusenga. Tuvuge gutyo gusa. Iyi si Umwami atubwira iki? Byombi utabara twakira n'ibintu haleluya. Reka dusenge. Mwami nyir'ijuru we, Imana isumba n'abasumba hejuru hose. Imana yakuze n'abakurinda. Batwigishije bavuga neza baravuga ngo uwo Yesu ni umwami w'amahoro. Haleluya.
urakoze Yesu, urakoze Yesu. Amen. Amen.
Haleluya. Ngaho dushaka gukunda. Kubaririmba ngo Yesu ni nzira. Bwana Yesu asifiwe. Imana ibahe. It's
gikomeye tubayeho. Reka umusabe Pastor Tejo asenge ashima Imana amateraniro yabanje, kandi akomeze nanone yereka Imana iri teraniro rindi ritangiye, kugira ngo Imana ikomeze kubana natwe tugirire neza. Mwakira. Iteka Imana yacu nziza yerekeranuka ibihe byose, turagushimiye tubaye tugushimiye umunsi mwiza w'umugisha, tugushimiye umunsi mwiza w'amateka y'itorero. Mwami wakoze kandi wayo tukawukandagiramo, tugushimiye itano ryatambutse, tugushimiye mugaragaro wakoresheje n'ibyakoreyemo byose. Witeka cyura kibi cyawe, tugushimiye n'ibitero ry'umugisha wongeye kutwinjizamo. Witeka Imana yacu turakwinginga mu izina rya Yesu, uduhe umugisha. Turahano mwami w'abana, uhindure ubuzima bwacu, uhindure imitekerereze yacu mu ijambo ryawe. Waravuze muzatwubaka kandi tutaba twubakitse, twubake mwami w'abana, duhishurire Witeka Imana ikomeye uyu munsi n'amateka yayo n'icyo wakoze mu buzima bwacu. Tugirire neza, uhe umugisha wera Abayisiraheli, abarinzi bagiye kuririmba, basiga amavuta bakorere mu gusigwa. Uhe umugisha umwigisha wacu Mwami, umukoreshe mu ijambo ryawe. Uhe umugisha umuntu wese wakaragije ikirenge cye hano, imbabazi zidutwikire Mwami w'abana. Kandi ni umunsi w'amateka gusa, ahubwo wongere uvukire mu buzima bwacu, wongere gushyira mu buzima bwacu, wongere tumenye icyo wakoze, wongere tumenye icyatumye uvuka Mwana w'intama w'Imana. Icyubahiro kibi cyawe Mwami, ubwami bwawe buse butwikire iri teraniro, ntabwo dukoreye munsi y'ububasha bwawe. Wakoze Mwami, tugukoreye amashyi tugushimira ko ubaye umugisha, niyo mpamvu twasubiza wera izina ry'Yesu. Amen. Amen. Murakoze cyane, Imana imuhe dushimiye Shekina umwanya batuyemo kuramya Imana no guhimbaza Imana. ibahe umugisha, turabashimiye. Bagira ngo mufashe mugire duhe ikaze abashumba bari hano, abo twabanye mu mwanya watambutse, hanyuma n'abandi baje, mwongere mufashe tubahe ikaze dukoma amashyi tubakira. Imana ibahe umugisha, turabashimiye abashumba, tubahaye ikaze. Umwami Yesu abahe umugisha. Duhaye ikaze abapapa, abamama, namwe tubahaye ikaze, turabakiriye muri uyu mwanya. Umwami Yesu abahe umugisha. Duhaye ikaze urubyiruko muri hano, tubahaye ikaze. Ndabona ari mwebwe benshi mwiganje. Imana ibahe umugisha, mwakoze kuza, kandi nizere ko mwasigaye inyuma ababyeyi bagasanga mwatunganije ibintu bimeze neza. Turabakiriye rero, tubahaye ikaze. Umwami Yesu abahe umugisha. Turakomeje n'amateraniro, ntabwo navuga ngo turatangiye kuko twaratangiye umwanya watambutse. Turakomeje no kubaha ikaze no kubakira. Turabishimiye rwose. Umwami Imana yacu abahe umugisha kandi abagirire neza. Reka rero dukomeze twiyegereza baririmbyi. Mfite korali ebyiri zonyine, Inkuru Nziza n'Itabaza, nibo bantu mbona batumenyesheje. Reka nakire Itabaza turirimbire, Imana ibahe umugisha. Turabaha indirimbo ebyiri. Karibu utambuke.
haleluya. Ati byose twese haleluya. Bongere cyane haleluya. Haleluya. Turasoje mu izina rya Yesu. Tubifurije Noheli nziza n'umwaka mushya muhire, Imana ibahe.
Haleluya. Nitwe twagira umugisha wo kuririmba indirimbo ebyiri. Amen. Noneho kadusaba abaririmbyi bandi mutanditse muze dufatanye kuririmba Imana. Amen.
andi makorali batanditse nimuza dufatanye turirimbire Imana. Thank
Barakoze cyane, reka twongere dufatanye tubakomere amashyi turashimire. Imana ibahe umugisha, baraturimbiye neza. Indirimbo basorejeho baravuze ngo bafite randevu na Yesu. Imana ibahe umugisha. Reka twakire abashyitsi bicaye mo hagati aha ubaye ari